iyo abandi basengeraga abagabo wenda twasenganye nk'urubyiruko bagasengera nk'abagabo, umva baravuze Mana uzadomu bameze gutya, njye nahitaga numva nyine ndi bugira isoni zo kubwira ngo Mana se ngiye ndagusaba umugabo. Wandikaga ibindi byifuzo. Niyandikira ibindi byifuzo nyine kumva numvaga nyine Imana iri wite imbona se uracyari umwana wowe reka mbanze abakuru. Yari kwita ubundi urakara. Kuko ni byari isuka ariko umurongo. Yari kwita ubundi urakara. Ubwo ati Imana ihita anyibaza. Yaratinya ati se bana. Imana iravuga ngo ibintu by'abagabo ko nta bitandi mu mutwe. Ati Imana irahita yumirwa. Kuki wakomeza gushyiramo imbaraga? Eh, hari umukobwa se wamwiteguye ugira ngo nta muntu wajya gutereta, nicyo bita gutereta nyine. Nta muntu ushobora kugenda ngo ubwire eh I'm ready tugende. No, nicyo bita gutereta. Imbaraga zarwo. You have to be patient. Ukagenda. Ntabwo byigeze bimbaho ibyambayeho kuri Sandrine. Niwe mukobwa natinye, nkumva tukimenyana. Namuhamagara kuri telefone, amakuru ni meza, waramutse neza yego. Nkabura irindi jambo na rimwe. Kandi ndi umunyamakuru, ndi umunyamakuru, ndi umuntu uzi guhagarara imbere y'abantu nkavuga nkagira gute. Akimara kumbwira ko ankunda, namaze iminota itanu nunamye ntekereza, numva isi yose yose iri kundeba, numva isi yose yanguye ku mutwe, numva nabuze aho mera, ndwana n'umutima Mana nemere mpakane. Ndagusuhuje cyane, wowe wamaze guhitamo gukurikira ibiganiro byacu ku Iyobokamana TV, wowe wamaze gukanda subscribe ku rubuga, ni ukuri bigaragaza ko dukunda kandi ushyigikiye ibyo dukora. Iyobokamana TV rero ni ikinyamakuru cy'Iyobokamana nyine. Iyobokamana ni ikintu kinini, nta dini na rimwe dushingiraho, ahubwo tuvuga ubutumwa bw'Imana cyangwa ubutumwa Imana ishaka guha abantu bayo binyuze kuri YouTube. Rero iri jwi wumva ni bya BKM mu biganiro bya Iyobokamana TV, tugira n'ukuntu nyine tunyaruka mu mujyi wa Kigali rwagati ndetse no ku nkengero, tukabasha gusura ingo z'abakozi b'Imana cyangwa ingo zitandukanye kugira ngo dusharinge experience yabo izindi ngo cyangwa urubyiruko runini. Nibwo buryo rero mubibona kuri kamera z'Iyobokamana TV, turi kumwe na famiye hano, turi kumwe n'umuryango mushya, ahubwo noneho twakwibaza ni bande turi kumwe kugira ngo ntaza gutinda mu magambo mwatangira mutwike. Murakoze, njye nitwa Fidele Gatabazi, niyo rembo aha ni mu rugo rwanjye, uyu ni madamu wanjye nawe yabibwira. Hakiza Yezu Sandrine, tujye tubabwire ko twishimiye kuba muduhaye ikaze. Natwe turishimye kuba muri mu rugo rwacu. Ese Iyobokamana TV musanzwe muyizi cyangwa ni ubwa mbere? Iyobokamana TV turayizi kuko urumva nyine ni uruganda rw'Iyobokamana, n'ahantu haba inyigisho z'Iyobokamana kandi natwe twayobotse Imana turi muri uwo murongo. Rero dusanzwe tuzi yego. Nizere ko wakoze subscribe cyane natukura nako kazongera na kanze karabisa waradufashije. Ya nibyo rero twasuye famille Fideli Sandrine, ni famille cyangwa se ni umuryango umaze igihe kitari kinini cyane wubatse urugo, dushaka ko badusheyaringa. Ni ukuvuga ngo nubwo bubatse urugo, hari igihe cyatambutse cya fiyansaye, cyo kumenyana, cyo gukundana, batera intambwe kubana, none amezi ntavuze umubare baza kwivugira arashize babana. Ni ukuvuga ngo mw'urwo bigenda aho bageze, hari icyo bagusheyaringa, wowe mujene, wowe mukobwa ukurikiye iki kiganiro, ndetse nawe wubatse urugo, kuko ikiganiro gifite intego yo kubaka umuryango nyarwanda ukomeye bihere mu rugo. Ariko tutarajya aho ngaho, twakwibaza ubundi gatoya cyane, Fideli ni muntu ki mu buzima busanzwe? Fideli Gatabazi urumva ni umugabo noneho iminsi ishize nari umusore. Ndi umukozi w'Imana mu busanzwe, ndasenga mu itorero rya ADEPR umudugudu wa Kabugavire, nkaba umutoza wa kwari yaho yitwa Salemu. Abantu benshi niyo banzimo, ariko nanone nkora n'itangazamakuru, hari igitangazamakuru nkorera hano mu gihugu cy'u Rwanda naho abantu benshi baranzi. Yego. Sandrine nawe ku icyo kibazo cyamureba, Sandrine ku bantu bamubonye bwa mbere, Sandrine ni muntu ki? Sandrine ubu yabaye umugore wa Fidele. Yego.
ambusanzwe nari umuririmbyi nasengeraga mu cyaha hafi kuri ADPR ariko ubu dusubira mu bihe byo gusenga ndumva nzabikabuga kuko niho nashakiye ni ukuyoboka umugabo ni ukuyoboka Zaremu nibyo tubaza igihe kinini kandi nabone ko bimeze abanyarwanda turi mu ngo kubw'impamvu z'icyorezo cya COVID-19 kandi kuko nyine gahunda ni ukuba mu rugo kugira ngo dukomeze kurwanya iki cyorezo ese mwe kuri mwe wenda famiye yanyu ubuzima bwo kuba mu rugo mwabubonye ute ese ubuzima bwo kuba mu rugo hari ikintu mubona cyiza mwigiyemo cyaba gihari nubwo twahabaye kubw'impamvu zitari nziza ariko bajya bavuga nta kintu kitagira effet positif na negatif none kuri mwebwe famiye yanyu gatabaza na Sandrine mu rugo gahunda yagoma mu rugo hari ikintu kiza mubona yasize gahunda yagoma mu rugo twegwiri yatubereye umugisha yego twatangiye gahunda yo kuguma mu rugo twakoze ubukwe nduvuga ngo twakoze ubukwe ku itariki 14 abari rwasohoka itangazo ry'uko abantu batagomba kuva mu rugo bagomba kuguma mu rugo twarabagenda urumva nubundi mwari mugiye kujya mu kwezi kwa buki none yabaye amezi ya buki yego twese rero tuguma mu rugo byaramfashije ku buryo udashobora gusobanura umugore wanjye ntabwo twaragize umwanya munini wo kuba turi kumwe twicaranye muri fiancée yacu ntabwo twakunda kubonana kuko yari afite akazi akora nanjye mfite akazi akagira off kuwa mbere cyangwa se umunsi w'ikiruhuko kuwa mbere nge nkawugira kuwa gatatu kubonana bikaba ikibazo no ku cyumweru yarakoraga ku buryo byabaye ngombwa ko umunsi twerekanweho niwo twafashe hirembo tujya no mu murenge ari ku cyumweru byose tubikorera umunsi umwe birarangira kugira ngo kuko abantu yakoreraga barabazungu kubabwira ngo nerekanwe ngo nagiye gufata irembo ibyo ntabwo washobora kubisobanura so ntabwo twakunda kubonana cyane ngo twigane tumenyane cyane turi close twicaranye nyine noneho wabyumvaga ngo wamuterese neza mugeze mu rugo byabaye nkaho bibaye bishyashya byabaye nkaho bibaye bishyashya turi mu rugo urumva nta bashyitsi twagiraga abashyitsi n'ubu ngubu ntabwo baraza cyane ndabizi ko ibintu byo gusurana bitemewe haza ari nk'umwe ariko nabwo rimwe na rimwe nk'uko uri umwe ariko ubundi twabaga turi ari jye nawe turi kumwe hano mu nzu ukabona ni ibintu byiza cyane nibwo twabonye umwanya kwezi kwa mbere kwezi kwa kabiri utumaze amezi atatu urumva rero byabaye ngombwa yuko tubona nyine umwanya wo kuganira kwigana cyane abantu iyo bari kumwe mu rugo cyane biriya bitandukanye nuko umuntu akubona nyine biriya bisanzwe cyangwa se mwicaranye iminota mikeya rero urumva ijoro n'amanywa nta hantu tujye tudasohoka twebwe guma mu rugo yari inzira irangira turarenga hano ku gipangu ngo dusohoke hanze turi mu nzu twavuga mu nzu tujya hanze gutyo ariko hano nyine so twabigiremo umugisha Sandrine se hari icyo bivugaho nawe kuri guma mu rugo cyangwa se makuza diti na ibyo avuze ndumva ariko niko kuri kuri uremeranya nawe hari akanavuze gatoya ngo twabashijeho kujya twamenyana kandi ikibazo abajene benshi bakunda kwibaza kigira kiti ngo kugira ngo ubane n'umuntu neza ngo muzabane mu rugo ngo nuko mubanza gufata igihe ngo cyo gukundana ngo mwanya munini ngo kugira ngo mubanze mumenyane sibyo ese kuri mwe koko pari votre experience icyo ni ko kuri kubana n'umuntu nuko mubaza gukundana igihe kirekire ngo mumenyane ese nabibariza nimba ari kukuri bitwara gihe kingana iki ngo menyane n'umuntu mukunda yenda kuri jyewe ntekereza ko atari byo kumara n'umukobwa cyangwa se n'umuhungu imyaka myinshi aho bikomoje ni uko wavuze ngo sinigeze mbona time nyinshi muri fiancée yo kumumenya kumumenya kuganira nawe cyane kuko akazi kari yakoraga ahubwo time wayimuboneye mugeze mu rugo urukwa ngo ndi kuza nkuvura icyo kibazo kugira ngo ukimbwire ukore experience yawe kumenyana n'uwo mukundana cyane gukundana igihe kinini nicyo kiguha amahirwe yo kubaka urugo rwiza ntekereza ko nta hantu bihuriye uyu Sandrine twabanye umukobwa twari dutandukanye cyangwa se twari turi mu rukundo twe tumiranye imyaka itatu ariko ntabwo twabanye utaruye nyine utaruye uyu twabanye nduvuga ngo umwaka twamenyanyemo ni nawe twakozemo ubukwe
nuvuga ngo twamenyanye mu ntangiriro za 2019 ariko urumva ni nkaho twahise tukora mu kwa 12 nibwo twagiye mu murenge yenda mu dukora kwa mu kwa gatatu rero urumva yuko bisa naho ni mu mwaka umwe nyine mwaka umwe ukomenyana akaba ari no mu mwaka dukoramo ubukwe nta hantu na hamwe bihuriye kuba umuntu mumaranye imyaka 5 cyangwa 10 ari byo byitwa ko wamwize wamumenye nubu ngubu umuntu ni mugari hari igihe umuntu aba afite ukundi kuntu ikintu nashatse kuvuga nuko twabaye close cyane hari imico imwe n'imwe ugenda umenya ntago umurete bimenya umunsi kundi ngo ahite abirangiza kuko urugo ni ikintu kindi udashobora kwigisha bihora ribishya buri munsi bihora ribishya rero ushobora kubana n'umuntu imyaka 5 ariko ntimubane mushobora kumenyana n'umukwezi kumwe mugahita munabana kandi mukubaka urugo rwiza rero gukundana n'umuntu igihe kinini ntago bisobanura urugo rwiza nje nta at my point niko bibona yego Sandrine ndakubaza waba warigeze ugira icyifuzo cyo gusengera umugabo sibyo cyangwa wamubonye nk'amano y'Imana eh utubwize ukuri umugabo wamubonye ute waba warigeze ugira icyo cyifuzo cyo gusengera umugabo cyangwa n'ibintu byabaye byabereye mu rukundo birizana ushiduka byabaye mwahujemo murabana murakoze nago nigeze ngira icyifuzo cyo gusengera umugabo kuko numvaga igihe cyanjye kitaragera ngo nshake suko gushaka bitari bindimo ariko igihe cyo gushaka kuri njye numvaga kitaragera iyo abandi basengeraga abagabo wenda twasenganye nk'urubyiruko bagasengera nk'abagabo umva bavuze Imana uzadomu bameze gutya kinayitaga numva nyine ndi bugira isoni zo kubwira ngo mpano se ngenda gusaba umugabo wandikaga ibindi byifuzo niyandikira ibindi byifuzo nyine ukumva numvaga nyine Imana iri wite imbona se uracyari umwana wawe reka mbanze abakuru yari kwita ubundi urakaraye kuko nibyo Yesu ngo ari ku murongo yari kwita ubundi urakaraye ubwo ati Imana itanyibaza ya yaratiye nyatese bana Imana iravuga ibintu by'abagabo ko nta bitandi mu mutwe ati Imana irahita yumirwa mwana n'inyiti ndaya kuko niko nje nago nahita gavuga ngira nyiti ndabwo natangira se nitsengera umugabo kandi wenda nshaka kwiga amashuri yanjye nkayarangiza nshaka gukora nkiteza imbere nk'umukobwa nkateza imbere abavandimwe nabo ubwabo tugafatanya ndavuga ikintu cy'umugabo nago kiraza kuri njye yego rero umutware wanjye kiza njyewe yaje ambwira ngo ndagukunda nago nari nabisengiye pe yes nago nari nabisengiye yaje ambwira ngo ndagukunda nyine numva ni nk'ibintu bimbayeho suko nakundaga uko yari nk'umuhungu wagatatu uje kwimbwira yego suko nakundaga akibimbwira numvishije bitandukanye n'iby'abandi bahungu bigize bakiraho urukundo rwa mbere wagize n'urwuyu oya ntabwo urukundo rwa mbere nagize ari urwuyu uyu urukundo rwe rwa gatatu yego nibyakira numvishije ari ibintu bitushije cyane umutima wanjye cyane numva bitandukanye n'ibya mbere numva bitandukanye n'ibya kabiri burya bajya bavuga ngo icyawe nawe kijya yego rero si mu mutima wanjye nese mvuga ni ubwaje ndumva nanjye nkwiye gukunda ntago nabaho nari umukobwa udakunda mwemerera ariko numva namwemereye ndavuga po reka mwemerere brand enjoy to ariko nyuma ndamubaza urukundo munze kuko nize corps de dimanche baratugura umuhungu naza kuguterita akagubwira ko gukunda uzabaze ngo umunzu urukundo ki muri za nkundo narwabana b'Imana uherereye iki rero naye cyo kibazo nahise mubaza se wamusubije ngo hey habi ndabikinda bari se tvugiye isubizo watanze
nta bintu byo gutinda nari mfite yego nahise mubwiza uko ndabwira nti nkundanye nawe ndi umusore ukijijwe ntabwo nenda kukujyana muri ghetto ngo ngusambanye yego ntabwo ndi kukwiga imyaka 5 ngo nzakubonamo PhD yego ndifuza ko dukundana nge nawe kandi urukundo rufite purpose yo kubana nk'umugabo n'umugore nta mwanya aha wahitse byakintu tusambye n'aho komeza ikiganiro ako kanya kimbwira ibyo nahise numva nunguwe ndavuga kubana tuka ko warize ya kubyakira nyine byambereye ikindi kintu yakubwiye cyake mutaje usengera numva muri ngewe kubyakira birananira ngiye rero nishimbye niyo mbabaye ndarira ariko icyo gihe nahise ngira ibyishimo yego mita ndarira arambwira ngo humura na kintu kibi nzagutwara yego tuzabana mu rugendo rw'abana b'Imana yego naje ndavuga no okay tuva aho ngaho tubisezeranye ko tujye gukundana urukundo rw'abantu bazabana yego mu gukomeza wenda narakomeje sinigeze mvuga ngo ndajya gusenga ntago nasenze ahubwo naravuze ni nabonye kuna barukore nyine hari bya gukunda anakubeshya gutyo bikarangira nyine nyuma anakuvuyemo akakwanga nagiye mbona ingero nyinshi z'abakobwa kuntu bagenda bagera mu gihe banafashe irembo ugasanga byapfuye yego naravuga gasimbi ngiye kubira umwana ubundi ndi kwirukanzwa n'iki numvaga ugukunda nyine ngo mbe umugore numvaga bitaraza yego ariko tukimara kuva mu rukiko nahise mbwira mama ndamugani mama uziko burya nge nakuze nakuze ubu nabaye umuntu w'umugore kubona mvuye kurahira nkavuga ni ndabyemeye ubu nitwa umugore mu mategeko ariko imbere y'Imana sindaba umugore niho rero natangiye nge gusenga mbwira Imana ni Imana natangiye urugendo mbyita imikino ariko ubigeze aho bikomeye uzamfashe nge nago nago nabyishoboza ariko we Mana uzanjye imbere yego ndumva ubundi ko yabonaga ari gutereta umugore usa naho atiteguye kubangaje mu rugo kuki wakomeza gushyiramo imbaraga eh hari umukobwa se wamwiteguye ugira ngo nta muntu wajya gutereta nicyo bita gutereta nyine nta muntu ushobora kugenda umubwire eh I'm ready tugende no nicyo bita gutereta imbaraga zarwo you have to be patient ukagenda na urumva actually urumva niko abakobwa bateye uzi ko ashobora kuba afite n'imyaka 40 cyangwa 50 ariko akabanza kwicisha hirya no hino actually nge nari mbizi nubwo ni upfa kuba wanyemereye kunkunda nanjye ngomba gukora icyo gishoboka cyose tukabana kuko nagukunze bidasubirwaho kandi kindi when you meet a light person cyangwa se ihuye n'umuntu wa nyawe koko rwari bavu rwawe nuko urabimenye nawe yabigarutseho yavuze atabandi barazaga bakambira simbi imbaraga tariki igihe waziye wowe yahise ugakora umuntu do special winjiye mu buzima vraiment nange nabyiyumvisemo nari mfite abandi bakobwa twakundanye mbere yego ntabwo byigeze bimbaho ibyambayeho kuri Sandrine niwe mukobwa natinye nkumva tukimenyana namuhamagara kuri telefone amakuru ni meza waramutse neza yego nkaburirindi jambo narimo kandi ndo umunyamakuru ndo umuntu uzi guhagarara imbere y'abantu nkavuga nkagira gute ariko kumuvugisha nkaburirindi jambo nimugoroba nkaza kongera mwiriwe neza yego amakuru ni meza avuye mu kazi yego nkaburirindi jambo narimwe namubaza rero byahise binyereka ko icyo cyubahiro ndi kumuha n'ubundi buryo urumva abandi harabo twakundanaga ari nabo bugenda babigizemo n'uruhare byatumye amenya ko ari we wanyawe kandi koko ya Sandrine Chitawana mu ntekerezo zawe z'umugabo winda uko byasa kose imyaka wari ufite n'ubundi ntabwo wari kubura gutangira gutekereza aho hantu ko umugabo wazaba ameze kuko uri umukobwa wari umukobwa icyo gihe none ni nk'iki bitatu wumvaga wifuza ku mugabo wawe ko yaba yujuje icya mbere nifuzaga umuhungu w'igikara muremure nsumba ugusumba yego muhagarare turebe ubu dusigaye turebe twakomeje
nifuzaga umuhungu w'igikano cumba kabiri nifuzaga umuhungu ukijijwe ubaha imana ngo icyo cyaba ni icya mbere ariko icyo ni icya kabiri gatatu nifuzaga umuhungu uzankunda akanitesha ngo ndaguteta nibyo nuko ndabikunda numvaga nifuza umuhungu wazanitesha uzambera papa w'abana nkamera mama w'abana mu rugendo dutangiye akamfasha kurubamo nanjye nkamufasha tukarugendamo neza mukarugendamo neza icyo kibazo n'ubundi ndazangiraza na Fideli ibintu bitatu yifuzaga ko umugore we yaba yujuje actually ibintu wifu utekereza ko umugore wawe yaba yujuje uri umusore ubonageze mu rugo birahinduka actually hari byo nari natekerezaga ariko naje gusanga ibindi bintu byiza afite ahubwo ntari narashatse mbere tigeze mentiona ya ntigeze mentioninga muri icyo gihe ariko mu busanzwe honestly hari abantu bavuga ngo yuvuze ngo umuntu ngo mu Kristo ngo ntago mvuga ngo umuntu umukobwa ngo w'inzobe ngo cyangwa mugufi ngo ibiki n'ibiki ngo muremure ngo cyangwa ngo w'igikarango ibyo ngo hoya ngo ni Imana itanga oya Imana nayo nkuko yibwira ngo nshaka ishati ikayiguha cyase nshaka inkweto ikazi guhereza nuko nanayibwira uti nshaka umukobwa w'inzobe cyangwa w'igikara so mu buzima bwo nyuma nshaka umukobwa unanutse w'inzobe harabo aranabwira akavuga ngo hey gose ngo ntazabyibuha ngo ngende n'ikidumbari azaba ikidumbari ariko naramurongoye ari muto ariko ubona bishakaga nuko ngo umukobwa numvaga nshaka ni umukobwa unanutse yashaka bwacya mu gitondo akaba yabyibushye yabaye munini ariko narongoye umukobwa unanutse umukobwa unanutse w'inzobe yego ibyo byari bihagije ibindi burya Imana niyo igenera umuntu narayibwiraga nti Imana ndabizi ko umugore uzama aza kuko kuva kera nkiga niga na tonkome najyaga nsengera urugo rwanjye actually ntago nari mfite urugo nari muto nari mfite aka 10 n'ingahe ariko nkasenga ava Imana uzampa urugo rwiza umugore wanjye sinza aha nari sinzi niba yari yanavuka kandi wasanga yari ataravuka kuko iyo ni muto mu myaka ariko narabisengera kuvuga ngo uzampa umugore mwiza umugore uzanyubaha tukagira urugo rwiza burya ntago abagabo bose ariko yitwa abatware rero yagomba kuba ari umukobwa ukijijwe gukizwa ntagakiza metre ngira ngo nari kumenya uburyo akijijwemo ariko byibuze hari imbuto nashoboraga kumusoromamo kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo muzamenyera ku mbuto zabo hari imbuto nkeya nashobora kumusoromamo ikindi nkabona umukobwa uciye bugufi ushobora kuba atari mu bicu atari mu birere atari wa mukobwa wo muri kirabaye mbonye aha naha wirirwa kuma selfie nubwo atari mabi I'm sorry ariko ibintu umukobwa yagomba kuba yujuje byari byo ngibyo kuba ari inzobe ananutse ari muremure bitari cyane kuba akijijwe kuba aca bugufi nibyo ngibyo kandi Imana yarabimpaye none hi impana ibindi birenzeho rero yari exceedinze kabisa ku buryo urumva igeze mu rugo nabaye shocked mvuka mu ntara nturuka mu ntara uyu nguyu yavuka hano Kigali nikavukire hari igihe nicaye nkavuga ngiye kurongora umukobwa w'i Kigali kavukire nzamushobora reka tubavuga nzamushobora urumva tuvuga uti Jesus Christ ukumva ni ibintu bikomeye ariko mana ndamubashimiye kandi njya mushimira buri munsi ntago ari byo kugira ngo tujye ko byamamaza ku bantu no kugira gute nazanye umugore w'imfura cyane yambereye mwiza ku buryo udashobora kubisobanura aca bugufi hano meze nk'umubebe hano ndi nk'umwana hari ibintu byinshi nagiye mbona ntari nzi hari nibyo nari nariyakira mvuga okay nzajya umukobwa w'i Kigali urumva nzajya mutekera nzajya mufurira ububenda n'umunebwe ntabwo azaba azi gukora nyine nariyakiriye ku bintu byose ariko birangira ari njye mbaye nyine bebe ubu kantu kose hano ninye nkakorera amena mbona no nibyo kabisa turishimye ndagira ngo mutubwire gato ku rugendo rwanyu rw'urukundo ukuntu mwahuye umunsi wa mbere mubona mwahuye wiyumvisemo kumukunda ryari kandi icyo kibazo baraza kukidusubiza gatoya ku rugendo love story yanyu gatoya twahuriye ahantu ha mbere namubonye nagiye gusenga nyine wabo mu cyahafi
ndabona muri korali ko ntiyambonye urumva nari nagiye yo bisanzwe guterana mbona ni mwiza ndanamukunda nyine ariko nari mfite icyo gihe umukobwa dukundana ariko nkabona nyine ndavuga ni iyi ni size yanjye nawe ha ya izindi nshuro nyinshi nagiye mubonye muri lunch hour hariya Inyarugenge nakoreraga mu mujyi nawe kandi yakoreraga Kimisagara cyane cyane iyo yabaga yagize off yakundaga kuza gusenga muri lunch hour none nanjye najya muri lunch hour nkamubona iyo yinjiraga hari ahantu worship team ya Inyarugenge muri lunch hour bicara niho nakundaga kwicara ni hejuru rero yinjiraga rero murebo gumaga kwiza namureba nabone inzobe irinjiye ngeta ngo ni wow ni wishes the one buri munsi nkamureba hari nyuma yaho gato yuko ntandukanye ndongo twakundanaga ewande yakinjira nkamubona n'uri wa mukobwa kabisa noneho twabanaga no muri group ariko ntabizi hari group twabanagamo ya WhatsApp y'umuhanzi bita Munyakazi Deo bayita inanga acye ntago nari mbizi ntiyavugagamo nta ni foto yabagaho cyangwa gire sibyo ko ntakundaga kuvuga nange muri iyo group kumbe ayibamo twaje kugira ahantu twamenyaniye cyane cyangwa se ibintu byo kumukunda byatangiriye hari umwe muri iyo group yagize ibyago tujyayo mu kiriyo igihe turi mu kiriyo uyu mubona actually baje kundeba mu mujyi ku kazi ari kumwe n'abandi basore ba muri iyo group turajyana tugeze aho mbona nyine umukobwa ari kumwe n'abo basore n'iki ariko nari namuteye imboni nyine nsanzwe nanamubona gutyo ndamubaza uba muri iriya gurupe ati mbamo cyane icyo gihe mwakana nimero ya telefone arahinze masha ukiriye muri uwo mubabaro oya narateretse se biratereteka ntabwo ukiriye ni warobeye oya urumva neza waciye nimero aha ahubwo niwo nabona naciye nimero mwahetse nimero ati simba kuri abandi bari mu kababaro eh koko mana cyane urumva twagiye noneho umwatse nimero arambwira ati oya ndi muri group nawe uyibamo uzagira umwete wo kwishaka ariko niko yakubwiye wowe ni cyane ndi ko kuri icyo gisubiza aho ngaho tugende turagaruka kuri Fidel cyane ku mu icyo gisubizo yego mu buzima bwanjye nakuze nderanwa n'igitsina gabo yego ko basaza banjye abenshi na nibo twabyirukanye cyane no muri kasiye rero ndavuga n'abasore b'iki gihe basigaye bamenyera cyane abakobwa nakundaga kwihagararaho n'abakobwa babyumve nakundaga kwihagararaho numvaga ko akajagari ka telefone kuva saa mbiri kugera saa tatu ni ukuba ndekeye kuvugira kuri telefone izindi saha ni ukuryama ngaruhuka rero kumbwira ngo nimuhe nimero njyewe ndakubonye ngo muhe nimero nari nsanzwe nkubona sindavugana nawe uhe nimero oya nimba tubana muri gurupe genda uyishakemo kuko nimba kukabamo nayishake nimba nshaka kuko nimba nshaka sindi mushaka rero ni uko ukuntu nari nihagazeho kundi nawe cyari ikizamini kitoroshye kujya muri gurupe nta foto yigeze iba kuri profile foto ye hari hariho umwana w'uruhinja nta n'uburyo wandika nimero yawe nyine wandika izina ryawe ku buryo umuntu ashobora kuba ari muri gurupe akabona ngo ni BKM nubwo atagusevinze areka ya mu ma settings waramenshoninze izina ryawe nta zina rye ryari ririho rihari hariho niba ngo Imana ni byose niba ari ngo Yesu ni inshuti nziza hariho ifoto y'uruhinja njya muri gurupe ndashakisha guhera kuri A ngera kuri Z ndamubura hanyuma y'iminsi itatu sinzi ukuntu nagiye kubona mbona aranditse ngo mwaramutse undi muntu ahita avuga ngo mwaramutse Sando okay naho ngaho uno wantabaye ntagabizi ni umusore bita Bruno ibaruwe n'umugisha yaranditse ngo naho Sando okay mtavuga iyi nimero niyo ya Sando reka rero nzamwandikire uyu kumubona kuri WhatsApp cyari ikibazo namwandikiraga ngo mwaramutse ariko wa mbere akazansubiza ku wa gatanu ati yego twaramutse urumva ntabwo yakundaga kuza kuri WhatsApp yazaga nka nyuma y'ibyumweru bibiri bitatu akazasanga muri group yacyakoze yahitaga zake akaramutsa abantu agahita agenda ntibashobora no kumusubiza ngo agusubize nsanga ni umuntu udakoresha ama social media njya kuri Facebook narika amazina ye ndamubura njya kuri Instagram ndamusakinga ndamubura
iyo nimero ndayifata ndayisevinga muhamagaye ntiyanyitaba ku yindi nshuro muhamagara nyitaba ndamubwira nyine ni Fidu mubana muri group gutya cyagiye twahuye gutya ya byose nyine ndamubwira dutangira gutyo gutyo ariko ataboneka pe ataboneka mu appointment ko twabonana ayimpashize nk'ibyo mwero nka bibiri bigezo turabonana ariko umugorano bwavuye ku kazi turabonana ariko nange urumva umva naravuze nti uyu ntaboneke nimugore zahita ndasa kuntera nta bintu byo gutinda urumva nta makuru nigeze muperereza nta muntu nigeze mbaza ngo uriya mukobwa gutya na gutya naramukunze nyine ngende ndavuga direct nzamugeraho paka kandi nzamwiteretera appointment arayakira twicara na hantu heza namwicaje ahantu heza arabizi sho sibyo ahantu heza gusa niho nagiye mwicaje kandi n'uyu munsi aracyari uwa mbere niwe uzajya wicara ahantu heza hose kandi ugerega guteretera umuntu ahantu heza hari classe ntago ari kubufite amafaranga menshi urumva niba ari mujye muri hotel nziza ukishyura fanta y'ibihumbi bitanu ntago abari amafaranga menshi uyu kugeraho amagambo yose byonyine iyo view ari kureba aho ngaho ahita Etuka uyu musore. Ya, bitano bitiriye. Ku munsi wa mbere yari presentation. Yego. Naramwibwiye wese. Nagiye ku ruhande nawe kandi ahambere imfura aranyibwira. Nakunze ukuntu yaje ku munsi wa mbere yari yambaye neza bigaragara yuko yanyubashye. Ibyo byonyine byo byatumye numva kwaza kuguha yego. Vraiment. Urumva oya si bya yego. Urumva bwa mbere yari presentation. Yes. Ya, yavuye kuri moto ukuntu yari yambaye mpita mbona ko ari umukobwa witeguye kubonana n'umusore koko. Ya witeguye guhura na Sandrine mu basinira na Fideli ikiganiro cya mbere wa mwitabye. Watanye imaje kuri Fideli kandi tubwire. Ntabwo nabeshya. Yego. Ubundi mu busanzwe sinakundaga gusohokana njye n'abasore. Yego. Kuko numvaga umuntu nambona mu Kristo ndaririmba mu worship team ndirimba muri choral nabona nsokanye n'umusore bwa mbere nsokanye n'undi kabiri ubwo n'abasore batandukanye aramfata ukundi kandi ari bumbone ku ruhimi ndi guhimbaza ntasarishije ibintu byinshi na byabaye rero numvaga muri njyewe umuntu tuzasohokana nzabana nawe nzemerera urukundo kuruwe nzasohokana nawe navugani niwe byibura nibambonana nawe ari umwe ntago bazigera bavuga bati nshakaga kubwa nakarara ahubwo bazavuga bati buriya wasanga yabonye umuntu mani biheza agire rero tukibonana bwa mbere muri njyewe naramubonye mbona ahantu ajyanye tafu ndu mutipe ni hatari narikanze tabase kunanga batipe bafite amafaranga bas abatipe bafite amafaranga ari bakwimeraho cyane cyangwa ibintu bikanapfa nyine ndavuga ni ariko naga yibunyemereho to nanjye ndihagararaho umukobwa yes ya bwa mbere tukibonana yambwiye story ze yambwira ubuzima abayemo ambwira kuno yabayeho nge rero ukuntu neye ndu umuntu ugira ama emotion kandi ngirimo cyane ngirimo cyane rero hari ubuzima yambwiye buranusha andi hari ubwo mfite numvishije nyine kwaratandukanye ikuntu nari niyambariye vraiment nari niyambariye neza pe ngiye kurira moto arambwira ngo waretse nkagutiza ikote ryanjye nago yari yambwiye ko ankunda oya yari yambwiye ko nyine ni story yari yamaye z'ukuntu yabayeho z'ubuzima yabayeho ndambwira ntayo nshaka ndagenda nta kibazo kandi bwa nabonaga saa kumi n'ebyiri n'igice zigeze ndabwira aho ndagenda nta kibazo ikote ryihorere aranyinginga ndavuga se ubundi muri kunyinginga nabwo yari imbe nuko namubwiyeemera yari yambaye agapira twa dupira tw'abasore twiza nyine sinzi kurura twita ariko nyine tumwe wakambara imbeye ikagukubita atahakubita urumva twari mu mujyi yari agiye mu cyaha hafi ahantu hatari na metero zingahe nge nari nzi kabuga araryiyambura ararima ndavuga ikota mari
ndagenda mu muhanda ntekereza ibiko tamaye ishobora kuzavamo ibintu byinshi mu gitondo nzahita ndi mushyira ntago nese ndi mushyira mu gitondo ariko nagiye ntekereza ibintu byose yambwiye ngenda ntekereza ariya musore se kubera iki ibintu yabimbwiye kubera iki njye namubwiye ngenda mbitekereza ibyo bintu byose umutima wanjye nyine uratushwa yego umva kandi ntangira kubakombera kote njya kumushyira ikote ndarimushyira hashize nk'iminsi nk'itatu ndabyibuka naramuhamagaye ndamubwira ndashaka kuba ikote ryawe naragiye mita nimubona naramusubiza neza mbwira kiri ikote kutansuhuje ndaje mpita ngenda nari ibindi bintu byinshi igihe yanyandikiraga namusubizaga yego cyangwa oya niyo magambo abiri namusubizaga ngo ngo ni nayo yakwiriye umukristo niyo magambo namusubizaga kuko numvaga nta handi hantu harinze tuzagera ndumva ari ibyo yego Fidel niwe wari ugifite ijambo urumva narakomeje kuyi ni inshuro nanongeye musaba appointment ndavuga ngo twakongeye tukabonana kuko nabonaga ni umukobwa mwiza kamemu yashakaga n'abandi basore kandi nkabona ntabintu byo gutinda ndimo ndi gutinda se reka mubwire ikindi ku mutima ewani kiba kibi naramuhamagaye turongera turahura duhurira ahandi hantu heza mu Kiyovu rwose muri hoteli ntagiye kuvuga izina urumva naramuhinduriye ewani hari classe kabisa direct nta kindi nahise mubwira twari tutaramanana n'ukwezi ndetse mubwira nti naragukunze ndagukunda kandi nta bya bintu byo ngo nzabitekerezaho ngo ibiki n'ibiki ntabwo ugiye kubaza ababyeyi kuko ni ibintu by'urukundo kandi uri umuntu mukuru ihita nsubiriza hano kuko nawe mu gihe tumaranye ibimenyetso byose naba narakweretse cyangwa se mu basore muziranye ushobora kuba waravuze uti nziranye na runaka na runaka na runaka uyu byavamo uyu ntibyavamo uyu byavamo uyu ntibyavamo ihita nsubiriza hano wumve mu basore watekereje ushobora kuba waravuze uti byibura runaka Fidel byavamo cyangwa ntibyavamo neza cyane Sandrine Fidel akimara kukubwira ko yagukunze ako kanya wabaye ute wabyakiriye gute murakoze akimara kumbwira gutyo ariko mbere yuko njya kumwitaba yarambwiye ngo ndashaka ko twongera kubonana mukumubwira ko ashaka ko tubonana yego nakoze na kindi kintu nakoze naravuze ni Imana nakubwiye ko nazigera nkutukisha kandi uzambabarire sinzabikore mbabarira uyu musore naka Imana ibimenyetso Imana buryo iyo yatse ikimenyetso irakiguha umunsi tuyibuze guhuriraho mbere yuko duhura narabanje ndasenga gira Imana ni Imana naremeniriza umunsi gira Imana ni Imana uriya muntu kuno namubonye ashobora kumbwira akankunda kandi tuzabana nabimbwira nzitware ne mana ndumva njye nta gisubizo kirekire namuha kuko ibintu byose ashobora kumbwira nshobora no guhahamuka yego mana mbabarira uwo ngawo uzagendane nanjye nyine Imana nyiyoboza inzira nyaka n'ikimenyetso yego maje kuyaka ikimenyetso bwarakeye njya mu kazi mvuye mu kazi mfata moto nanamusangiye kuko nategaga moto numvaga nashaka kugendana nawe numvaga nzaza musanga hariya nta kindi kintu mbese numvaga nta yindi relation dufitanye numvaga oya tujye duhurira hariya mfate moto ugende nanjye ngende niko nyine numvaga byaba byambera byiza rero mfata moto njya kumureba akimara kumbwira akankunda namaze iminota itanu nunamye ntekereze numva isi yose iri kundeba numva isi yose yanguye ku mutwe numva nabuze aho mera ndwana n'umutima mana nemere makane miremire inyama nshire inyama kuko naratekereje ndavuga n'ahantu twasohokaga cyane nakundaga kumwemeraho yambwira ngo ushake iki yatamwanshaka amazi
Shaka amazi uvuye mu kazi yacu, shaka amazi ndumva ariyo nshaka. Nta kindi kintu nshaka nyine. Aya yarakoze ntabwo yigeze ankura pe. Kubera icyo wadaga. Nyine nahitaga mubwira, nahitaga mubwira nshaka amazi numvaga ibiryo nabyigurira. Se oya, numvaga nta muhungu nshaka kwaka amafaranga ye. Igihe kizaza atazambwira ngo nyishyura. Warakunda nyishyura ibyanjye. Cyangwa tugahurira anakaneza abantu nyishyura. Wenda hari n'igihe yabikora bitaranabaye kubera akagambane, ariko burya iyo usenga Imana hari ibintu ugira wirinda, hari ibintu wirinda kugira ngo Imana igushyigikire mu mugambi ufite. Yego, noneho rero njye akimara kumbwira gutyo kankunda, nyimara kumara iyo minota itanu nunamye mbwira amaso, ndamubwira ngo ndeba mu maso. Ubundi mu buzima bwanjye ntabwo nzi kurebana n'umuntu, n'ubu ngubu arabizi. Na mama najya ndeba gutya ngo turebane dutumbirane, mpita nirebera nka hariya cyangwa nyine mpita ndeba ahandi hantu. Mpita mbwira mbabare undebe mu maso. Arambwira n'ukuntu utajya ureba abantu mu maso ngo urebe mu maso. Kuriya nshuro nawe ari umusaza. Ndeba mu maso. Nawe yubura umutwe. Andeba mu maso. Yeza aso nizongera ziraza. Nubi ku mutwe kandi. Ariko ese kunsabye kuda mu maso ukabonye kubi ku mutwe. Ndabwo ke, noneho naje ndeba mu maso. Nahise musubiza kuko ndamubwira nanjye ndagukunda. Amen. Arambwira urankunda? Ndamubwira ndagukunda. Fideli. Iyo ndagukunda uwo mugoro. Habura gato kuvuga indimi za sofaya narigeze kuzumana. Iyo ndagukunda n'ukuntu warayirutse wayakiriye gute. Ake nari mfite ubwoba. Nari mfite ubwoba ko numvaga hari utuntu ubona umuntu burya nta n'umukobwa yenda si ukwiyemera, nta mukobwa nigeze mbwira ko mukunda ngo ambakane, kuko nabaga mfite step maze kugeraho zatuma ntubona iryo jambo, kuko ntabwo ari ibintu byo guhubukirwa, kandi kuko byabaga ari ibintu bivuye ku mutima wabitekerejeho. Urumva rero nari mfite ubwoba cyo koza byo, kuko numvaga ko ari we wa nyuma kandi ko tugomba kubana kabisa. Ngize amahirwe mbona aranyemereye, byaranshimishije cyane, nahise muhobera, turahobera na mwanya munini nyine. Ya, tumwa kaji turataha. Uraruhuka. Naruhuka. Icyo gihe nararyamye ubanza bwarakeye singiye ku kazi. Ijambo ryari rikiri kugukora. Eh, aha, nibyo Sandrine. Icyemezo cyo gukundana na Fideli kwari wamaze kugifata. Umuryango wabimenye byari. Ko wabonye umuntu mukundana. Murakoze. Naga ku kanya nese nyine nabwire mama ngo nabonye umuntu. Yego. Ahubwo kwa kundi nitwaraga. Kewe ndi nakundaga gusabana n'abantu bose. Ahubwo byatangiye kugabanuka mukazambwira se wabaye iki? Ahubwo amana nacyo. Nkigarura umva se uriya muntu ntazi wacu akambwira ku mana we. Nyine byambereye ikibazo kubibwira mu rugo, ariko nanone ndavuga ni kuko nabyemeye nzabibwira mama. Umugabo wanjye yaransabye arambwira ngo ndashaka kuza iwanyu. Atsabye ngo ndashaka kuza iwanyu, nawe umuswa ngo tipe ari seriye. Ari seriye. Umuntu uje kureba iwacu, ato, nanaza kamere azahita yigendera. Ntabwo bizakomera. Nyine numvaga nariyumvisha neza ko ugiye kuba umudamu. Ndavuga nti naza mu rugo azahita yigendera n'ubundi azahita yigendera. Mbwira mu rugo ndabwira ngo mama mfite umushyitsi. Mama mu rugo yabonaga abasore benshi, benshi pe. Kazama se mukobwa wanjye, noneho abasore uzana uzambere umukwe ni uwuhe? Ndabwira mama ngo yewe jye n'abasore? Reka reka nta mujura mu gishaka. Ni gutyo namusubizaga. Kubera ko runyine nakuze ndi mu batipe cyane, ndavuga mama nta mujura mu gishaka, oya ntibibaho. Ni uko wambereye. Ni uko yahitaga ansubiza. Rero nyimara kumubwira ako kanya ko hari umusore, oya naramubwiye nti hari umushyitsi mfite. Ariko mama arashaka wowe, arashaka n'abavandimwe banjye. Mama ahita yikanga arambwira ati uwo muntu se ateye ate, ameze ate? Ndabwira mama, ni umusore wankunze.
Basaza banje rero na abantu bahita bumva ikintu bagahita bakubaza utundi twinshi. Bahita bicara bose mu cyumba rero barambaza. Nese Sandrine mwamenyeye gute byagenze gute? Ndabasobanurira ariko ndabasobanurira ndira kaza babwira mama ngo sureba ngo narakura ngo ngwara cya mama ngo narakura ngo nubundi nashake ngo umuntu naza ngo tuzambwira katarakura ngo tuzabumva. Ku munota wa nyuma mama arabyumva aravuga ke ntacyo turamwiteguye uzambwire kari karibu. Yaje rero ari dimanche aza mu rugo. Mu rugo ndababwira yitwa Fidèle Gatabazi niyo rembo ni fiancé wanjye sinambwiye ko ari sheri. Narabwiye ni fiancé wanjye. Ya. Narabwiye ni fiancé wanjye. Niwe duteganya kuzarushinga nk'uko mama na papa mwagiye mu kicara ahantu. Ego mukabiteganya mukatubyara. Nanjye rero ndifuza kuzagira bebe. Nkunda bebe. Uyu rero niwe Kristo icyo azamuyoboramo imbuto izamuvamo nzayigera. Mama rero arabyumva, umubyeyi byumva, yahise abyumva aravuga ati wawe. Ubundi nari narambwiye ni mama nzaguhesha ishema mu bandi babyeyi, sinzigera nkusebya, nzakubera umukobwa w'intangarugero. Bimusezeranya gutyo, nsezeranya n'Imana yanjye ndayibwira ni Imana, sinzigera ngusebya, sinzigera niyandarika, nzakubera umwana nk'uko wandize ukangura muri Ekodime, ukanzamura, nzakubera umwana nyine wakujije utazigera gusebya cyangwa ducishije izina rya, kuko numvaga ari kuririmba ni ikintu kindi cyatuma utinya Imana cyane. Kuko uhagarara ahantu hakomeye kuba mu murimo w'Imana. Ni ikintu gikomeye cyane ahantu hari ahantu nubwo abantu benshi wenda muri iki gihe bahasuzugura, ariko hari n'ahantu hakomeye ho kubaho. Rero njye narahatinyaga, naranahubahaga kuko iwacu ni n'abakatolike, mvukira mu muryango w'Abaroma. Rero kuba iwacu mvukira mu muryango w'Abaroma nkaba naraje mu muryango wa gipasiteri, hari ibintu mu Baroma bagira, hari n'ibintu mu gipasiteri bagira biba bitandukanye. Rero numvaga mu Kiroma hari discipline bahagira, nakunze numvaga rero nzanejyana mu kirokore kandi nzahishima. Kuko waruhuye n'umusore nyine uje mu Baroma. Numvaga Imana nimuma koko umusore uturutse mu gipasiteri, ndumva ari ikintu cy'ishema kuri njye. Ego. Fidèle. Umugore wacu Imana kukwemera biragukunda. Wumvise plan y'ubukwe iri ryari? Byabafashe igihe kingana iki? Yabinyemereye hari mu kwezi kwa gatanu. Hari mu kwezi kwa gatanu, urumva hakemwe igihe gitoya mu kwezi kwa gatandatu, twaricaranye twafashe umwanya njye nawe yaragize off, nanjye nshakisha off. Tujya ahantu turicarana, yajyanye agenda, nanjye njyana indi agenda, n'uyu munsi turazifite. Yandikamo, iyo yanditsemo niyo nacyuye, nanjye iyo nanditsemo niyo wayicyuye. Twandikamo ngo turakundanye guhera igihe iki n'iki. Ku itariki iyi n'iyi y'ukwezi uku n'uku nzaza iwanyu, mbonane n'ababyeyi bawe gusa n'abavandimwe. Ku yindi tariki iyi n'iyi y'ukwezi uku n'uku, uzaza iwacu. Nzakujyana mu rugo iButare ubonane n'ababyeyi banjye n'abavandimwe. Ku itariki n'iyi imiryango noneho yose izaterana, bose amenya ko dufite ubukwe. Itariki n'iyi tuzerekanwa mu rusengero, itariki n'iyi tuzajya mu murenge gutyo. Uko twabipanze kandi twicaye mu kwezi kwa gatandatu, niko inama y'ubukwe ya mbere, niko byanditse na n'uyu munsi wabibona mu ikayi. Ku itariki y'ubukwe twari twashyizeho 21 z'ukwezi kwa gatatu cyangwa 14 z'ukwezi kwa gatatu, duhita mwezo ebyiri. Imana yaje kudufasha nyine 14 bari yiba successful, kubera yuko ibiba 21 ngo ntabwo twari kuba tubana. So twicaye plans zose, mvuga ngo nagiye iwabo biri muri agenda, twavuga tugatikinga. Tuvuze ngo ntabwo uma mu bantu. Nuko 21 ubukwe bwari bwahagaze deja. Aha, mwakoze ubukwe ku munsi wakurikiye batangazaga gahunda yo guhagarika mu kwa kubera icyorezo
cya covid 19 babitangaje turi muri reception ahubwo kuri uwo munsi oya mugira abantu neza nuko ngo kwitari cyo gwagarika makwe niho reception yanyu yabaye urumva du planning ibyo bintu twanditse muri agenda zacu twe twavuze ko twakoze urukiko twagiye mu murenge ku itariki 22 nibwo twerekanwe mu cya hafi dufata nirembo twerekanwe saa 4 bajya gufata irembo saa 7 twa tujye mu murenge wa Kakiru abariho kimihurura abariho tujya gukora umurenge rero ku itariki twa dufiteho 14 cyangwa 21 mbaze nsanga itariki 14 ni cyumweru cya kabiri cy'ukwezi burya iyo uri gupanga ubukwe ubara na target y'uburyo abantu bazagutwereramo abantu bahembwa mu matariki ya mbere uhita uvuga uti icyo gihe abantu bagashara kazaba kagihari 21 baba batangiye kugira so dushyira kuri 14 rero turi muri dote nibwo hamenyekanye ko hari umuntu wa mbere wanduye coronavirus mu Rwanda turakora dote cyo gihe banambuza guhobera umugore wanjye eh MC yaratubujije ati nimuhoberane ariko nubundi emosiyo zarazaga ari basaza be baramuhobeye nanjye kandi urumva nge nta nicyo byari bintwaye cyane kuko numvaga ko nzajya muhobera buri munsi kuko tujye kubana karamata rero turi muri reception nibwo itangazo rya sosiyete rya ministre bararisoma hagati muri reception barisomye ubwo burakomeza bwari buryoshye cyane bwari bwatashwe n'abantu benshi cyane buba bwiza birarangira cyakoze amakado amakado ntago twayakiriye gutya bayashyize ku meza imbere yacu nyine ariko nabyo byari byiza warazaga ukwifotoza bakagukado kayitereka ku meza imbere yacu ubukwe buraba turatwikurura birarangira turataha rero turashima Imana ko tariki 14 nyine ariyo twakomeje bikaba ngombwa yuko tubana dutegeza ko byari mu mugambi w'Imana kuko iyo bitari mu mugambi w'Imana twa twarakomeje yenda tugashyira kuri 21 bikarangira tutabanye cyangwa se ubu tukabategereje ya Sandrine ukimara kumva itangazo rya ministeri ko ibintu by'amakuru bihagaze muri buri wese busi umvise umeze ute ngiye nkurikije ukuntu ubukwe bwari bumeze guhera dote bari batubujije guhoberana yewe ikintu yakoze no kumfata akaboko tukajya kurya bari batuje guhoberana mama muha kado namuhobeye mabukwe nuko datawukwe nuko abasaza banjye bo banze kubyumva baramubira emusabwira ati mureke mwoka byaramwe oya barabyanga baramubira nyine nabonaga tugiye gutandukana kandi nubwo twari dutandukanye ntabwo nari ngiye gupfa ndi muryango nari ngiye kubaka rero nkimara kumva iryo tangazo gusa iyo uri mu bukwe ubumeze nk'umwana bari kubwira ngo genda icara haguruka mbese ubumeze baba bari kukuyobora ibintu byose ubwenge ntabwo uba buhari ubona nyine utazi ni filimu uri gukina njye rero nabonaga ari filime ndimo none numvaga itangaza ahubwo umutima warangiraga navuga se ubu yaba yifite usanze kandi noneho wasanga yifite umutima ukarya nanone navuga se ubu ni impano muri twebwe abahicaye nimba bayibonanye umuntu ashobora kuba yirwaye ubu twe ntiyaza noneho yanabivugana none nkabona si byiza ko abivuga mu bukwe kandi ari ku bukwe itangazo rirasohotse emusayisi avuga tangazo rirasohotse emusayisi avuga nyine numvaga bimbangamye ariko ku rundi ruhare ndavuga ni amabwiriza ya leta kandi bigomba kuyubahiriza rero mu kubyumva kwanjye umutima umwe warambwiraga si byiza undi ukambwira uti ni byiza kuri iki gice abantu nibwo bagomba mbese kubahiriza amategeko kuko ndabyibuka natwe twinjira nk'abageni twinjiye dukaraba intoki twinjiye dukaraba intoki nyine mbona ubukwe bwacu yego twinjira muri reception twinjiye dukaraba intoki n'abafiye bakaraba intoki abantu bose mbese barakarabaga rero naravuze ni Imana yabishatse noneho rero mu kuduha kado naravuze niba urahari ikintu Imana yakoze kuri twebwe kugira ngo ikibe kuri njye cyangwa umutware wanjye
kuko ukwe ukwe bwangu hari abantu babwanga hari nabagukunda naravuze rero ni buriya hari ikintu Imana yakoze kugira ngo zira katutazifata mu ntoki zacu bizagende bazazira zifungure twe tuzayibone mbese byararangijwe no gusengerwa twe tubyakire turimo turagenda twerekeza ku musozo w'ikiganiro cyacu ariko tutarasoza ikibazo na kibazo Fidele haruguru muri sosiyete usanga bavuga ngo uriya muntu uriya mugabo afite umugore mwiza baba bashaka kuvuga iki ijambo ry'Imana rivuga ngo umugore mwiza ni ikamba kandi akaba ikamba ry'umugabo we umugore mwiza at my point yego umugore mwiza no umugore nyine uguhesha ishema cyangwa se uguhesha icyubahiro mu bandi umugore mwiza ntagari physical appearance sibyo ko nabyo birimo ariko umugore mwiza no umugore abafite indangagaciro nyinshi zitandukanye harimo guca bugufi harimo gukubaha nk'umugabo harimo kubaha abandi bantu ari umuryango ashatsemo ari abaturanyi rero izo ni indangagaciro z'umugore mwiza nibyo bavuze ngo ni umugore mwiza so ndahamya ntashidikanya ijana ku ijana ko mfite umugore mwiza wujuje ubunyangamugayo ubukristo ibintu ntanatekerezaga nsubire mu ikintu ntago ne expectingaga ko nzazana umugore wujuje ibyo bintu byose mu busanzwe ngiye ngira amahane bavuga ngo nzazana umugore nawe ugira amahane tukajya tugurukana cyangwa se byibura ngiye nkagira ngo ngaca bugufi ariko uyu nguyu nagize ayo mahane yange ewan ikintu kimwe ijambo rimwe muziho aravuga ngo ndakwinginze mbabarira agasaba n'imbabazi ari nge afite amakosa aca bugufi cyane cyane so kuvuga ko nanjye ntajya mucira bugufi muri bimwe na bimwe ariko arandenze navuga ngo arandusha mu bintu byinshi andusha kunkunda andusha ibintu byose ubundi intambwe nagomba gutera nyine yari yayindi narushye ntereetana na te intambwe ariko ibintu byose arandusha kandi ndabimwubahira so ni umugore mwiza rero njyewe nuko mbyumva Sandri umukobwa uri byo mu bibiri mu akora ubukwe aramutsaje kukugisha inama mugiriye inama murakoze umukobwa uburi ibyumweru bibiri ngo akore ubukwe aramutsaje kugisha inama hari inama nyinshi aba yarahawe ababyeyi baba baramugiriye inama ari benshi inshuti ziba zaramugiriye inama ari nyinshi tuvuge wenda ninjye wa nyuma agezeho nanjye nagiriwe inama nyinshi cyane ariko inama zose bakugira siko zose uzubahiriza kuko hari igihe umuntu akubwira uko yubatse urugo rwe agashaka ko nawe ari kurwubaka kandi burya ntabwo wakora ikintu utigeze ukora mbere utarajya muri rwa rugo ugiye kujyamo njye rero ikintu namubwira namubwira gasa n'ibyari by'ubungubu akaba ari byazerekana tuvuge nimba yarasanzwe akuramo mapapa we kamambiri buri munsi akamutegurira icyari ibyo nibyo azaza akorera umugabo we ariko nimba atarigeze abikora bizamugora muri cyagi azaba yasanga kwa zakeya umugabo azagenda abona mu Jeune Marie muri Jeune Marie ari giye bugera bugashira ariko hari ibintu watangije umugabo wawe nagenda akabibura bizaba ikibazo rero inama namugira nuko yakora ibyo yakoraga akiri umukobwa ikindi agasa nicyo yiyemeje kuba cyo mu rugendo agiye gutangira ndumva ari ibyo Fidele nawe icyo kibazo araza kudusubiza umusore waba ushaka kurongora inama namugira icya mbere guhitamo umuntu muzabana harimo kubisengera ariko harimo n'amaso yawe kuko umuntu ukunze demo ngenjya kurongora mfite amahirwe yo kumfite papa wanjye yarambwiye ngo ntabwo nzakobrija ubwoko runaka sinzakobrija ngo umukobwa runaka wowe uzagende urongore umukobwa ushatse tuvuga turi abana benshi turi abana 11 nshatse ndi umwana wa 9 arambwira ati umukobwa wese uzahitamo
azaza kandi tubere umukazana nuba ngo amahitamo yawe tuzayuba yego atari arambira tariko urugo baravuga ngo ni ishuri atari kwimbe ni ishuri arambira ati ampurugira ati mbe nawe nkubu wize uri umuhanga urindurangiza tariko ntago urugo umuntu ashobora kuba umuhanga ngo arindasaza arambira ati maze imyaka irenga 50 nubatse urugo ariko na n'uyu munsi mbona urugo rushye imdari ba mama wangu hawa na umuntu mushya nkabona na umuntu ngomba kubaha nyine bundi bushya nkaho twashakanye uyu munsi arambira rero urugo ntago ari ibintu byo kugenda ngo ni imikino ngo ni ishuri imbe ni ishuri ushobora kwimuka ukajya ku kindi kigo ariko ikigo kimwe kirakunaniye cyangwa se mwarimu agahinduka ariko mwarimu wawe n'uyu murugo mwarimu wawe n'uyu murugo nuba ntago ushobora guhindura iryo shuri ntago ushobora kugira gute ntushobora kuba umuhanga kuko yarambwiye ati kumanywa mu gitondo murabyuka ari sheri ishushu ugufite 10 ku 10 saa sita kaza guteka umunyu mwinshi n'urugero bikabibaye 0 ku 10 mu gatongana n'urugero nimugura mukaza gusaba nimbabazi mukaryama mumeze neza cyane bikababaye 10 ku 10 mu gitondo mukabyuka gutyo nuko bigenda bivariatinga bikurikije uko nyine urugo rumeze umuntu aca bugufi yageze mu rugo akagira ibintu yumvikana na mugenzi we iyo ukundanye n'umuntu mukunda cyangwa se yubanye n'umuntu mukunda ewan rwa rukundi rwo ruhora ruza kurusha uko wabona amapoint negative rero umuntu namugira inama yuko sengera umuntu muzabana ariko nawe unakunda utaragira step yo gukunda kandi niyo muhanuzi yazakubwira ngo n'uyu nguyu ntuzabane nawe kundana n'umuntu wabitekerejeho wabisengeye uwumva koko kumukunze kuko urukundo ukunda umugore muzabana utandukanye n'urukundo ukunda abakobwa bano muhura buri munsi nuvuga ngo umugore muzabana nabyibuha cyane waramukunze ananutse niba afite inzobe nk'iyi ngiyi ejo akabigikara cyangwa se akagira agisida mu maso akagira rwa rukundo rw'umwimerere nirwo rugomba gukomeza kubaho ntagari warakunze physical appearance ibyo birahinduka ariko ikintu ugomba gukora ni iki kunda umuntu wabitekerejeho wanabisengeye ikindi nugera mu rugo ugikintu cyitwa guca bugufi no kuganira kenshi mbona mu biganiro byinshi bya buri gihe kandi ntabwo ari rimwe mu kwezi cyangwa rimwe mu cyumweru igihe kinini cyinshi iyo muganiriye uhita ubona ko ari ibindi bintu bishya kandi mugore wanjye twabanye afitemo ikintu nyine cyo gutinya nk'ubu yageze hano mu rugo rwacu ari ubwambere ahageze ku munsi w'ubukwe bamaze gutwikurura twakwirukuriye kuri sare aza hano ari ubwa mbere muri iryo joro ry'ubukwe bya bintu by'abakobwa basura bafiance babo ntiyigeze ansura ntiyari azi ahantu ntuye yarumva ngo mbikavuga mfite inzu mbamo narubatse ariko ntabwo yari azi aho mba rero yahageze muri iryo joro nyine asa n'ufite ubwoba biba ngombwa kumutinyura kumuganiriza tubana nk'aho ari nka papa n'umwana ari nko kumurera ari no kugira gute kugeza ubwo agenda amenyera gake gakeya kandi kubahana ni ikintu cyatumye urugo rwacu na n'uyu munsi rukimeze neza nubwo nta gihe kinini cyari cyashira ariko ibintu bibona mbere ibizavamo ibintu bizimo bibona mbere ibizaba bibi nabyo kubona gutyo so nkuko yabivuze iyo ugiye gushaka abantu baguha impuguro nyinshi zitandukanye ubwira ati uzagereyo umugabo ujye umushyikiriza amazi ujye ukora ibinibi iyo utari usanzwe ubifite mu ndangagaciro zawe nk'umukobwa warezwe gutyo ntabwo bibaho umukobwa ahubwo you have to be you ko hari ibyo nk'umukobwa akora hari umukobwa ngiye yigeze amubona yarambwiye ati ngiye nagiye gushaka mera nk'umusazi umugabo yarazaga nkiruka nkajya kumufungurira nkazana bage nkagira gute nkajya gucomeka amazi ngo mukorere icyayi nkamukuramo inkweto nkajya mundi banya nkabona ya mazi yashiririye mugihe nyiri kumukoramo inkweto sinicara ngo muganize singira gute habe no kumaza amakuru y'ubyeriwe mu kazi ati bimaye nk'icyumweru kimwe umugabo arambwira ati ko ufite ikibazo cye arambwira ati ko mbona utari pose ko ngira hano ugahita umera nkaho ko mbona wagira ngo ni nkubikubise bigenze gute arambwira ati yewe barampuguye nyine barambwira ngo nyiza ngukore inkweto ngo nkuruhure igikapu ngo nkwicaze ngo nindangiza ngo mujye kuzanira amazi ngo nimara kuzana amazi ngo uzane na kacyayi ngo kandi ibirenge mpfukamye arambwira ati arimo araborokora umugabo arambwira ati please be you wowe ba wowe ibintu wumva wagambire kuzakora ku mugabo hari uburyo yuri umukobwa uvuga uti ingo nyinshi nagiye njyamo ibi nibi ngiye nzabikora mu rugo rwanjye ibi nibi sinzabikora kandi wa mugani ushobora kubimenyereza umuntu umugabo akabimenyera gutyo utabimukorera ngo nuko wabyabana bangahe akavuga ati yaranyanze ubu ngubu nyine ari kugenda mpararuko yaramaraye so ni byiza yuko ikintu winjiranye mu rugo biba byiza nawe arabitse njye mupromising ikintu ntakora cyangwa se ukuntu twari tubanyeho na mbere muri fiancaye bigenda
hiyongeraho utuntu dukeya nta bintu byinshi ibintu zi yuko udashobora kuzakorera umuntu igihe kinini cyari cyari kumuma mugiye kubana ntushobora kubyiyemeza rero nubwo buryo niyo nama nagira umuntu kuba wowe kandi guca bugufi murakoze cyane ikibazo cyane mu kujya mu dusoze Sandrine ari uko urubyiruko ruba rubwirwa urugo sibyo ati urugo ni ishuri cyangwa se tubwo ni paradise cyangwa wabwira umuntu ati se ko nshaka kujya mu rugo gushaka ati tubonye ibyo wiyahuramo sibyo buri wese aganiriza umuntu ku rwego rungana n'ibikomere yahuye nabyo cyangwa n'umugisha yahuye nawo mu rugo wowe waje mu rugo imaje wari ufite ku rugo niyo wabonye oya yego ntabwo ariyo nabonye wari ufite iyo imaje navuze ko nigeze niyumvamo ko nahita nshaka hari ubuzima ucamo cyangwa uba mukiri umwana niba uhite bukwemerera ko wahita ufata ko we wazashaka se cyangwa wazaba undi muntu rero njyewe numvaga ko abagabo bose ari babi numvaga ko abagabo ari babi numvaga ko abasore ari babi ariko nyuma uko namenye Imana ngenda negerana n'Imana ngenda mbona ibintu byose iyo wabishyize mu mutwe ukabitekereza hari igihe biba byiza hari igihe uvuka uri imfubyi ubona ko nta muntu unyitayeho ariko nyuma hari abantu baba bakwitaye ariko utarabamenya njyewe hari uwambwira ati urugo ni ishuri koko ni ishuri uba ugiyemo wiga materineri hari n'igihe materineri uyigumamo ukagera muri pirimeri ukayigumamo ukazagera segonderi wumva waratagangaye imvi zaraje ariko ibyo bambwiye sindamara igihe kinini ariko ibyo nabonye imbere bitandukanye n'ibyo bambwiye kuko burya hari urugendo dutangira nubwo kurusoza tuba tutazi ngo tuzarurangiza gute ariko wowe ubwawe wiyemeza gusoza urwo rugendo neza rero iyo wishyizemo ngo nyine urugo ni ishuri rukubera ishuri iyo wishyizemo ko urugo uzarushobora rutazaba ishuri kuri wowe ndazi neza ko ikintu wiyemeje wowe umva hamwe n'Imana kuko Imana niyo yubaka nabonye Imana niyo yubaka ikubaka umuntu ari igihe ashobora kuba agira umutima Imana sinzi ukuntu nabyita ukomeye noneho akabana na wa muntu ufite umutima woroshye ibintu byose ubona icyo gihe muri kumwe muri babiri wababasha kuguhindura ego rero njye nagiriwe umugisha wo gusanga hari ibintu bimwe muje n'umugabo wanjye bimfasha kubaka urugo rwanjye kandi hamwe n'Imana nizera ko nzarwubaka rukagera ahandi hantu ubutumwa umunota umwe ubutumwa ku basore na Sandrine ubutumwa ku bakobwa wenda ngarutse gato kuri iki kibazo mwarimubajije kijyanye n'uburyo urugo nyine imaje y'urugo when you meet igihe wahuye n'umuntu wa nyawe kuko urubavu rwawe rwa nyawe urugo ni rwiza cyane urugo ni rwiza sinzi abarwise ijuru rito kuko nta n'ahantu nigeze mbisoma muri bibiliya maybe ko ari ibitekerezo by'abantu ariko icyo bita ijuru rito ijuru tuvuga niba ribaye rimeze nk'urugo nanone ntabwo byaba bihwanye kuko niba Imana tubaye tuzabana nk'uko tubana n'umugabo n'umugore nanone byaba bitandukanye kuko habaho kurakaranya habaho gusabana imbabazi ntekereza ko mu ijuru ibyo bitazabaho ijuru rero ritandukanye n'urugo ariko nanone urugo ni rwiza cyane iyo ubana n'umuntu koko wanyawe nawe n'umugore wanjye yari afite ibikomere byo mu rugo iwabo
nge nkaba narakuriye mu rugwi wacu mu kirokore konvenki ntigeze mbona ikintu kibi mu rugo nta muntu ugeze amwe inzoga nta mu cyacu ntigeze kubitwa n'igeze bigenda gute we yarafite ibyo bibazo byuko mama we atabanaga na papa we byagiye bibukundi ikintu nyine kutari kwiza aza afite ubwo go ariko mu mari impungenge kandi mutwara kandi koko uko tubanaho ntaga ari ibintu by'intambara bigize bikaze bya bindi bya oya ibintu byose turabyoroshya kandi tukabana neza rero ntekereza ko image y'urugo nge nayibonye nka image nziza nabonye ari ibintu byiza cyane ku buryo ngo umbwiye ngo nisubire mu busore ntago nabyemera ntago nabyemera ahubwo uwakubwira ngo usubire mu busore akakubwira ngo urashaka kubana n'uyu mugore wakuhitamo kongera kubana n'uyu kandi uko niko kuri nisandirine twabane anahubwo arabizi nahubwo arabizi ubu uyu mwanya niwe mugore wanje nyine kuko naje kumenya ko ari we light ko ari we rubavu rwanje wagusubiza mu bukobwa agahumaze mu rugo gihe tumaze mu rugo gito wakwemera ko yongera kugutereta akaba ari musubirana shana byemera nkurikije uko namubonye ya nge nabonye ari we muntu twashobokana kandi ko niko kuri sinzi impamvu akije numvaga yuko umugore wese ya umugore wese ya umugore mwiza ya umugore wawe no naje gusanga ari we umugore wanje kuko uyu mwanya mbere ntago najyaga mbere najyaga mvuga ngo mana nimba ushaka kompfa nimpe nkiri umusore ntagire umukobwa abandi mpfakaza ntagire umwana sigari impfubye ubu ngo umusigaye niyo ndi gutahana nijoro bafani aha nari umwijima nkumva ngizugwa ngo umugore wange yabapfakaye ndabyubaha cyane kurusha uko nabyubahaga ndi umusore rero kuvuga ngo nsubiye mu busore bakangwa muri nongere internet n'ukuri niwe kandi uko niko kuri ntaga no kubeshya ntago bubirageraho numva niwe kandi koko niwe narahiriye ni nawe tugomba kubana tuzatandukanwa nyine n'urupfu cyangwa Kristo agarutse rero inama nagira abasore ubutumwa nagira urubyiruko urugo inzugo ingo nziza ziracyariho urukundo rwanya rwo ruracyahari nubwo hariho ibibeshyo nubwo hari ibishuko nubwo hari gukura ibyinyo nubwo hariho ibintu byinshi muzi namwe ubwanyu ariko ingo nziza ziracyariho abagore beza baracyahari basenga Imana bubashye Imana bubashye n'abantu birumvikana ingo nziza ziracyariho wowe bisengera Imana nurangiza ukunde my dear ukunde icyo bita gukunda ariko pani byo kugira urukundo rwa rundi ruzamara igihe kirende termine apande ukunda byo kugira unconditional love yeah unconditional love ikindi nta nibintu bindi kuko nkuyu namukunze ntazi ibyakora naje kubimenya nyuma ntago narinzi wabo narahageze ndo nacyo bintwaye nawe kandi ntago yarazi ibindi bintu byinshi kuri je yagiye bimenya nyuma ntigezeze no kureba ngo inzu nzatahamwe imeze gute sura musore yaba byanyeritse ko nta kindi kintu agamije arankunda ninge nk'umugabo ashaka rero ikintu kitwe gukunda ni ikintu umuntu agomba kwitaho akabiha agaciro Imana ikamushyigikira murakoze Sandrine hari icyo avuga abwira abakobwa cyangwa urubyiruko muri rusange murakoze ikintu nabwira abakobwa nimba wiyemeje gushaka cyangwa kubaka urugo kubaka ntabwo ari amafaranga kubaka si imiryango ikize cyangwa ikennye ahubwo kubaka n'urukundo cya mbere n'urukundo mu kubaka we mukobwa kandi nanone urubyiruko rw'ubu harabonaganiriye nabo bambwira ko bo icyo bashaka ari paso what do you mean by paso nyine kwa kundi ukunda umuntu n'ukunda umuntu nkunzi ibyo atunze ningera mu rugo rwe kumateriyo tureta dutandukana kuko icyo nashakaga ni materiyo nicyo nashakaga nta kindi rero ngiye barambwiye bati ngiyewe nta kindi mfite mu mutwe wanjye nanza naho ibintu birebire ni paso oya paso siyo kuko twavutse mu miryango kandi natwe tugomba kuba ababyeyi b'ejo hazaza abagabo b'ejo hazaza na muntu utakwifuza kubyara na muntu utakwifuza kubyara kuko umwana araryoha nge narabareze abo twaturanye abo twabanye mu rugo ariko icyo nabwira abakobwa icya mbere
nimba umuntu akubwiye ko agukunda mukunde nta kindi kintu urebeyeho nta kindi kintu gendeyeho mukunda ariwe icyo yaba afite icyo ari cyo cyose ariko umukunde we ariwe ku gitiki ikindi imana niyo yubaka hamwe no gusenga imana nta kintu na kimwe dashobora urakoze murakoze cyane turabashimiye cyane Ati turabashimiye Imana wahumugisha. Turashimira rero abantu mwese mwari mukurikiye iki kiganiro. Twari turimo dufata love story y'urukundo rwa Fidele ndetse na Sandrina. Nimba ari inyigisho ukuye mu iki kiganiro, nimba uri umujene, ukaba ari byiza bikunejeje, duhe comment. Ariko kandi tunakwibutsa gukora subscribe kuyobokamana TV, wowe utarayikora kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro byiza nk'ibi. Mwari kumwe nanjye bikemu ninjye wayoboye ikiganiro tunashimira cameraman Israel wabashije kudufatira ikiganiro akaba na chief editor kugira ngo ikiganiro kigende neza murakoze mugira amahoro